Mu Rwanda ubushinjacyaha bumaze gusabira Calixte Nsabimana Sankara ushinjwa ibyaha birimo n'iterabwoba gufungwa imyaka 25. Uyu kandi asanzwe ari mu rubanza rumwe n'umunyapolitike utavuga rumwe na leta Paul Rusesabagina. Ni inkuru y'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Assumpta Kaboyi. Busabira Nsabimana Calixte Sankara ibihano ubushinjacyaha bwasobanuye kuri buri cyaha cyose bumurega, bugaragaza ko hari ibyo bemeranya nawe uko yabyisobanuyeho, ariko hari ibindi ubushinjacyaha butemera uburyo yabyireguyeho. Bwagarutse ku byaha Sankara yagiye agaragaza ko nta ruhare yabigizemo. Hari aho bwagaragaje ko ahakana ibitero binyuranye byabereye Nyungwe. Sankara yavugaga ko nta gitero na kimwe yagiyemo, ariko ubushinjacyaha bukagaragaza ko kuba nta gitero yagiyemo bitamukuraho icyaha, kuko ibitero byose byagabwaga Sankara n'abandi bari kumwe mu buyobozi babaga babizi. Ubushinjacyaha bukumvikanisha ko iyo byameraga kuba bashyikirizaga Sankara raporo agahita abitangaza ku maradi. Ubushinjacyaha bwanzuye ko Sankara bumukurikiranyeho ibyaha 16 kandi ko nawe yiregura yabyemeye. Ubushinjacyaha bugaragaza ko mu byaha aregwa harimo ibyaha biremereye bihanishwa igifungo cya burundu nk'icyaha cy'ubwicanyi nk'igikorwa cy'iterabwoba. Gusa bwumvikanisha ko habayeho kugabanya ibihano kuko Sankara yaburanye yemera ibyaha ndetse akabisabira imbabazi. Ubushinjacyaha bwanagaragarije urukiko ko Sankara atigeze abarushya yaba mu bugenzacyaha, mu bushinjacyaha ndetse no mu rukiko, ko yakomeje kwemera ibyaha byose aregwa kandi akaba yaratanze amakuru yafashije mu iperereza. Ubushinjacyaha bwanasobanuyeho kuba Sankara ari ubwa mbere akurikiranywe n'inkiko nayo yaba impamvu nyoroshya agahanishwa igifungo cy'imyaka 25 aho kuba igifungo cya burundu. Ubushinjacyaha ariko bwanasabye urukiko gutegeka ko irangamuntu na pasiporo yahawe n'igihugu cya Lesotho yabyamburwa ndetse na telefone 3 yafatanywe. Ubushinjacyaha bwasabaga urukiko ko igihe bazaba baciye urubanza ibi byangombwa bitazongera gusubira mu maboko ya Sankara ndetse n'izi telefone. Nsabimana Calixte Sankara yafatiwe mu birwa bya Komoro mu kwezi kwa 4 mwaka wa 2019 yoherezwa mu Rwanda wakurikiranwe n'inkiko ku byaha yaregwaga. Urubanza rurakomeza kuri wa 4, ubushinjacyaha bukomeza gusabira ibihano abandi bareganwa nawe. Kugeza ubu ubushinjacyaha nibwo bufite ijambo busobanura ibyaha buri wese uregwa muri uru rubanza akurikiranyweho ndetse bugahita busaba n'ibihano. Iki cyiciro nikirangira abaregwa nabo bazagira icyo basobanura ku bihano basabiwe n'ubushinjacyaha. Assumpta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Ishami rya ONU ryita ku buzima OMS mu ntangiriro z'uyu mwaka ryagaragaje ko nta gikozwe abantu barenga miliyoni 700 bashobora kuzaba bafite ikibazo cyo kutumva mu mwaka w'2050. Bivuze ko umuntu umwe kuri 4 ashobora kuzaba afite icyo kibazo dukurikije imibare y'abatuye isi. Ese icyo kibazo kifashe gute mu karere k'ibiyaga bigari bya Afrika? Harakorwa iki ngo ibihugu bifasha abaturage babyo kutazahura n'icyo kibazo? Ibyo n'ibindi mugenzi wacu Diane Ninahazwe yabiganiriyeho n'abatumirwa mu kiganiro muri Isanga, barimo muganga Gracie Tuyishimire ukorera mu bitaro bya kaminuza y'u Rwanda biri i Kigali CHUK. Uyu akaba ari umuhanga w'indwara z'amatwi. Mu rwego rwo kwirinda ni byiza ko twamenya gukoresha telefone ariko tukamenya n'uburyo tuyikoreshamo. Kuri ikibazo kihaba navugaga ko si mu kwitaba gusa, kuko akenshi mu kwitaba uretse nk'abantu wenda bakora mu bigo by'itumanaho nibo bitaba telefone amasaha menshi, naho mu bijyanye no kuganira kuko telefone ni ngombwa mu buzima bwacu bwa buri munsi. Icyo navugaga nuko kwitaba ibyo ni ibisanzwe, ariko iyo abantu bakoresheje ekuteri icyo gihe bagira tendance yo gushyiramo volume nyinshi kugira ngo bumve. Ibi kandi si telefone gusa, ahubwo na bino bikoresho bindi by'umuziki abajene bambara bari muri jogging cyangwa se bari mu gutembera, akenshi bagira tendance yo gushyiramo umuziki kugira ngo bagende bumva. Ahangaha rero ikibazo kihaba biriya bikoresho kuko uruva bifutse amatwi, iyo batarebye neza bagira tendance yo gushyiramo volume nini. Iyi volume rero niyo itangira kwangiriza cyane cyane iyo bibaye ibintu umuntu akoresha umunsi ku munsi. Mbese tugendeye kuri biriya byegeranyo bya OMS, ni ikibazo cy'abakoresha telefone cyangwa ni ikibazo cya rusange? Icyo nashakaga kuvuga kiriya kibazo ntabwo ari icy'abakoresha telefone gusa, ni ikibazo cya rusange, ni ikibazo kireba abatuye isi bose. Abantu bose urebye bashobora kugira risike yo kugira ikibazo cyo kutumva. Hari abana batoya kenshi nabyo bituruka ku mpamvu zabyo, wenda
kugira ama infection yo mu matwi cyangwa se abana bafite ababyeyi batakingiwe indwara zimwe na zimwe nka za mugiga cyangwa se meningite izitwa za rubéole. Icyo gihe iyo abana batabonye inkingo baba bafite risike yo kuba bashobora kugira ikibazo cyo gupfa amatwi. Ahangaha hari ibijyanye n'imiziki na telefone cyangwa se amazu y'imyidagaduro night clubs cyangwa se ahantu hose habera ibitaramo, abantu benshi barubaka bagashyiramo sound proof kugira ngo amajwi agumemo imbere. Icyo gihe iyo amajwi atabona aho asohokera arazamuka cyane akaba menshi. Abangaba rero nabwo urubyiruko rw'abantu bakiri batoya ni risiki. Ikindi nanone twavuga yenda ku bantu bakuze, uko abantu bagenda bakura mu myaka intege zigenda ziba nkeya, nk'uko tugeraho kubona ntitubone neza iyo dutangiye kugera imyaka yegeye hejuru, no kumva nabyo biragabanuka. Iki gihe rero biriya bigereranyo bya OMS bivuga bariya abantu bose ni ibireba abantu bose muri rusange, ariko nanone wenda ibijyanye n'izabukuru ni ibintu tudashobora guhagarika, ariko icyo hano OMS yagira ngo abantu bamenye ni ibintu bishobora kwirindwa ni ibiki. Birimo nyine ibi bikoresho dukoresha cyangwa se izi nzu z'imyidagaduro n'ahandi hantu hose hari urusaku, kuko ni ibintu byo dushobora guhagarika cyangwa se tukanabikuraho. Turacari kumwe na Jo, yatubwiye ko ari Zambia Rusaka mu isoko. Urakomega Jo? Sego ndakomeye cyane. Akabazo kawe kwa Dr Gratien Tuyishimire twagutumiriye muri Isanga ino munsi. Ego namwumvirije mbonye n'ibyo mwari mwayanditse mbere yuko mudutumira. Akabazo nagomba ndababaze n'ibyo numvise yasiguye bijyanye byo gukingirwa. Byo gukingirwa mu bisanzwe bibake ko binabaho ko bashobora gukingira umuntu bijyanye n'amatwi bibake. Ikindi nagomba mbaze uwo mutumire wacu, ni gute umuntu agiye nko kwa muganga yovuga ko agenda kwikingira gute kandi bisaba yuko yikingira amaze igihe kingana gute? Ikindi cya kabiri nagomba mbaze, amatelefone ari mu bintu abantu bakoresha nk'aho mperenga mu Rusaka, kenshi barahagomba n'abantu bari mu yarura nyine ahanini bafite amekutere. Nagomba ndabaze yuko ajyana ingaruka mbi birimo ajyana ekutere, nabyo usanga umenga aratandukanye, hariho ayagiye, hariho ayagurwa makeyi. Abanashaka kubaza uko arutana ingufu cyangwa aruta mu gukorwa cyangwa inkomezi bijyaho yuko ingaruka zoba ari zimwe mu kugirira ikibazo ku magara yacu. Murakoze. Dr Ijambo Nigwanya. Okay, arakoze cyane Jo, turamusuhuje hari muri Zambia. Yarabajije ati mbese ati twavuzemo ibintu byo gutanga inkingo cyangwa byo gukingira, ati se baba bakingira amatwi? Ntabwo amatwi mu by'ukuri twavuga ngo hari urukingo batanga ruri specific ku matwi kugira ngo umuntu atazagira ikibazo cyo gupfa amatwi, ahubwo inkingo zitangwa aba ari ugukingira indwara zishobora gutera abana baba bakiri mu nda cyangwa se bamaze kuvuka cyangwa se na nyuma yaho mu buzima bwabo bashobora kurwara zikaba zishobora kwangiriza amatwi. Ahangaha rero twavuga nk'iyo ndwara ya mugiga mu kinyarwanda bita mugiga cyangwa se meningite mu gifaransa. Iriya ni indwara ikingirwa. Umuntu wakingiwe risike zo kuba yayirwara ziragabanuka kuko iri mu ndwara zimwe na zimwe zituma abantu batakaza ubushobozi bwo kumva. Indi ndwara nanone ni yenda twavuga ariko nanone bijyanye wenda n'imiti abantu bafata, ni indwara ya tuberculose. Indwara ya tuberculose nayo turabizi ko irakingirwa abana bakiri batoya, ariko umuntu utarayikingiye yayirwaye mu miti batanga harimo imwe ishobora gutera abantu gutakaza ubushobozi bwo kumva. Ahangaha rero hariho n'indi nanone yitwa rubéole, ntago namenya mu kinyarwanda, ntago mfite uko bayita. Izi ndwara rero ziri mu ndwara zikingirwa, umuntu risike zo kuba yayirwara amaze kuvuka ikagabanuka. Iyo risike rero yo kuyirwara igabanutse, na risike yo kuba yagira ingorane zo gutakaza ubushobozi bwo kumva zivuye kuri iyo ndwara, urabyumva ko nazo zigabanuka. Ikindi yari atubajije nanone, yari atubwiye ati umuntu aragenda mu muhanda agahura n'abantu bafite ama ekuteri mu matwi,
hariho zimwe zigura amafaranga makeya, hari izigura amafaranga menshi. Ati sati ndumva yabazaga ati sati umuntu yamenya gute zitatera ikibazo niba numvishe neza ikibazo cye. Yego. Ntabwo kuba telefone yatera ingorane zo kutumva bishingira ku gaciro kayo, cyangwa se zikutera ngo bivuge ngo ntabwo zigura amafaranga menshi, nta kibazo gihari, zigura makeya zatera ikibazo. Ahubwo icyo tuvuga ni uko mu gihe bishoboka abantu ibintu byo gukoresha amayekuteri babiminimiza ku buryo bushoboka bakabigabanya, ababishoboye ntibabikoreshe. Niba waba uri no kwitaba ukitaba bisanzwe, ariko ntushyire ekuteri mu matwi yawe, kuko iyo ushyizemo rwa rumuri rwose uruyobora mu gutwi, apana urumuri, iryajwi ryose uriyobora mu gutwi, noneho ryagera mu gutwi rikahagera ari ryinshi, noneho udashyizemo bwa bwirinzi bwo gukontorora ngo umenye volume wumviraho ni iyihe, bikaba bishobora kubyara ikibazo. Tugira abantu inama y'uko bagabanya igihe bakoresha ekuteri, ni ukuvuga ngo tubara mu cyumweru, kuko hari ibipimo tuvuga ko biri safe, ariko hariho n'ibipimo nanone tuvuga ko bitari safe bigereranyije n'igihe ubikoresha mu cyumweru, haba kuri telefone, haba kuri ibyo byuma by'imiziki, ndetse rimwe na rimwe n'ahantu dukorera cyangwa se ibyo dukora, nk'aba bantu bakora mu mabuwate cyangwa se bakunda kuyajyamo. Ibi byose bisaba ko tugabanya cya gihe tumara ahantu hari urusaku rwinshi. Ego muganga rero Gratien twishimire, tusa nk'abariko barasozera kino kiganiro, inama mwogira abantu batandukanye, baba marayeta, baba abanyagihugu, baba abavyeyi, kuko muravuga yuko n'abana amatwi abakarira cyane, ni yahe kugira ngo umwaka wa 2050 tuzowushikemwo ivyo biharuro OMS yavuze bitameze gutyo byarahindaguritse? Yego, murakoze cyane. Turakomeza gushimira abadukurikiye bakomeza kumva ubutumwa dutanga. Icyo twagiramo abantu inama, yenda twahera ku bantu ku giti cyabo, ni ukuvuga ababyeyi, imiryango. Ikintu bagomba kubanza kumenya ni uko iki kibazo kirahari kandi kirareba abantu bose. Nta muntu n'umwe ushobora kuvuga ngo njyewe ntikindeba, kuko iki kibazo cyo kugira ibibazo byo kutumva gishobora gushyikira umuntu uwo ari we wese. Abantu rero bagomba kubanza bakamenya icyo ngicyo, noneho ariko bakanamenya nanone ko igishimishije hari byinshi, nubwo atari byose, hari byinshi abantu bashobora kwirinda. Aha nababwira ko bakomeza gukurikiza imigirire cyangwa se ibyo twagiye tubagiramo inama mu bisubizo twagiye dutanga muri iki kiganiro, birimo kwivuza twarwaye, kwirinda kwivuza amagendu, kwirinda gufata imiti tutandikiwe n'abaganga, cyangwa se kwirinda gufata amadoze uko tutayabwiwe n'abaganga, gukingiza abana, kwivuza igihe cyose twagize ikibazo mu gutwi, gukoresha controle, gukoresha controle umuntu nka rimwe wenda mu mwaka akagenda abaganga bakamurebera, niyo yaba nta kibazo afite bakamupimira, bakamurebera mu matwi bakareba ko nta kibazo gihari. Ikindi bakirinda cyangwa se bakirinda kujya ahantu hari urusaku gukoresha ibi bikoresho twavuze bishobora kwangiriza amatwi. Ikindi nanone niyo baba bibaye ngombwa ko babikoresha bagashyiramo urusaku rutari hejuru cyane. Ikindi twagiramo abantu wenda inama, abantu bakorera ahantu hari urusaku rwinshi, kuko nanone biba ari ngombwa ahantu hagomba kugira abahakorera, ni ukuvugana n'abakoresha babo bakabashakira ibyo bikoresho birinda amatwi kugira ngo batagira exposition y'urusaku cyane. Ibyo twagiraho inama nanone wenda amareta, ikintu wenda yakora mu rwego rwo gufasha abaturage ni uburyo bwo kwigisha, kugeza ibikoresho mu mavuriro, no kwigisha abaganga ba audiologist cyangwa se abaganga ba specialist ba ORS, ku buryo umuntu ufite ikibazo abasha kubona ubufasha hakiri kare, akaba ashobora gushaka umuganga akamubona. Ibi ngibi iyo bigiye hamwe nanone ariko na leta cyangwa se ibigo, ni byiza ko bishyiraho izi ngamba zo kurinda cyangwa se gufasha abantu bamwe na bamwe bafite risk, haba kubashakira ibyo bikoresho bibarinda,
haba ndetse na rimwe no gukoresha uburyo buhoraho bwo kubakoresha check up kugira ngo watangiye kugira ikibazo babibone ataragira uburwayi bukomeye bushobora kumutera ikibazo cyo kutumva. Yego, muri makeya ni ibyo ngibyo yenda twavuga twaba tugiriyemo community tubamo inama muri rusange. Yego, murakoze cyane rwose rero muganga Gratien Tuyishimire. Twibutse ko mukorera ku bitaro vya leta vyitwa Centre Hospitalier Universitaire de Kigali, ni ibitaro biri ku murwa mukuru w'u Rwanda. Bamushaka mushaka kumusangayo. Muganga Tuyishimire, twibutsa ko muri umuhinga mu vy'indwara zifatira mu matwi. Ejo nitwongera kubitura ku ijwi rya Amerika muzobikore nkuko mwabigize. Abaganga mwanonosoye vy'amatwi muri bake kugira ngo tubaronke namwe bwe vyaratugoye. Ejo rero tukabitura murazotwita. Yego, tuzabitaba rwose kuko muganga buriya ni mwarimu. Dushinzwe kuvura ariko cyane cyane dushinzwe prevention no gufasha abantu kugira ngo uburwayi bwere kubashikira hakiri kare, tukabafasha kwirinda dutanga inyigisho nk'izi ngizi. Igihe cyose rero muzadukenera muzatubona, nubwo turi bakeya, nubwo akazi kaba ari kenshi, ariko tugomba gushakamo umwanya wo kugira ngo dutange ubutumwa nk'ubu ngubu, cyane cyane ubutumwa nk'ubu bugera ku bantu benshi. Murakoze cyane nshuti muduteze amatwi. Aha niho dusoreje amakuru yacu yo kuri iyi saha. Ndabashimira ko mwahisemo gukurikira ijwi rya Amerika. Shimira na bagenzi banje bamfashije gutegura aya makuru. Washize hamwe aya majwi ni Fatuma Alimasi Kalala. Amakuru yarahagarariwe na Frederic Nkundikije, naho kuri mikro mwari kumwe nanjye Edirwema wabafashije kuyakurikira.